Kristo Yesu akuzwe. Ngo barangwaga n'umutima umwe, ngo ndetse n'igihe bafunzwe ngo abandi bakabumva mu byumba byo hirya baririmba, hanyuma batangira ndetse no kubwira ibimuga ngo bihaguruke biremera, abo barambureho ibiganza bagakira, ariko kandi bakuzura uwo roho nyine. Roho rero atangira kubabwira ngo bajye aha na hariya, ndetse hakaba naho babujije kujya. Iyo batubwiye Roho Mutagatifu nanone duhita twibuka ko dukomeza twamuhawe n'ingabire ze ndwi kugira ngo natwe tube intumwa nk'abo navuze haruguru. Ngira ngo kandi ntawe utibuka ko hari ibihe muri kiliziya yacu higeze kubaho umusinziro, aribwo baba jene bo muri universite muri Amerika bavuze bati ariko ni gute ibintu twabonaga mu byakozwe n'intumwa bitakomeje nko muri ibi bihe turimo, aribwo Renouveau Charismatique yavutse mu 1967. Ejo bundi Papa François ati abantu bose bagombye gusenderezwa roho nyine, ntibibe umwihariko wa bamwe. Ubwo yashakaga kuvuga abakarismatike n'imiryango mishya muri kiliziya nk'iyi tubarirwamo za communauté ya Emmanuel n'andi makominote. Atangiza atyo karisi. Uyu mugoroba rero twasabwe kuzirikana ku ijambo ry'Imana ritwereka aho izo ngabire zarangaga izo ntumwa, yewe n'igihe cy'iryo senderezwa ry'abo basore uburyo ingabire zabo zashibutseho izindi nyinshi cyane tubona muri ibi bihe. Tugiye rero kongera kuzinyuzamo amaso duhereye kuri iri jambo. Ejo bundi kuri Ascension muribuka ko twazirikanye mu misa ijambo ryo mu byakozwe n'intumwa mu ntangiriro rwose y'ibyakozwe n'intumwa, umutwe wa mbere umurongo wa 6 aho bavugaga ngo bamaze gukorana bati ubu se nibwo ugiye kuvutsa ubwami muri Israeli? Arabasubiza ati si mwebwe mugenewe kumenya ibihe n'amagingo data yazigamiye ububasha bwe, ahubwo muzahabwa ubushobozi bwa Roho Mutagatifu ugiye kubamanukiraho, maze muzambera abahamya Yerusalemu, muri Yudeya no muri Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Natwe rero turi muri iyi noveni dushobora kuba natwe twaribwiye tuti kimwe nk'izi ntumwa tutisha iyi noveni nyigiyemo naranayikaniye pe, igomba izarangiza ibibazo nari nsanganywe, yewe ndizera ko Yesu azankorera ibikomeye, cyangwa azakorera uwo twashakanye ibikomeye, cyangwa azafasha umwana wanjye w'ikirara guhinduka, cyangwa ubushomeri mbusezeye, nzarangiza iyi noveni mbusezeye uko Nyagasani byanze bikunze azampakaza, cyangwa se umukoresha wanjye wari umeze nk'ikirura abaye intama kuko mbona nta kirura kimuruta, n'ibindi umuntu ashobora kwibaza. N'izo ntumwa niko zabyibazaga, ariko Yesu we ati oya, ahubwo mugiye guhabwa Roho Mutagatifu uzabahindura. Ntabwo ari ibyo ntunze, sabange cyangwa ikibazo runaka, ahubwo ni wowe agiye kuvugurura. Ejo mu misa yabereye inahangaha hari umupadiri waduhaye ubuhamya bw'umugore washatse, hanyuma urugo abona ko atari ko yari rwiteguye, abona bitameze neza, aragaruka abwira nyina ati umugabo wanjye tubanye nabi, kandi aho kugira ngo agumye kunserereza ndashaka ko avaho nkamwica. Nyina buri uko yamubwira ko asenga, aramubwira ati ntacyo, atuzaze tubwo burozi nzabuguha rwose aveho. Hanyuma arangije aramubwira ati ariko kugira ngo utazamwica ugakurikiranwa nk'umuntu bakagususpekta bakavuga ko ari wowe wamwishe, reka nkubwire ibintu uzaba ukora muri iyi minsi. Uzajya umufata neza, umutekere neza, umusuhuje atashye, najya kugenda amubwira ibintu byiza byose bishoboka azakora kugira ngo polisi n'abandi batazakeka ko ari wamwicishije. Hanyuma undi aratangira arabikora, urugo ruraryoha, agaruka rirabwira nyina ati mama, ati nyamuneka uramenye ntago ngishaka ko umugabo wanjye apfa. Ubwo yari yaramuhaye agafungo azajya aminjira mu biryo. Singishaka ko umugabo wanjye apfa kuko rwose urukundo dukundanye ni rurerure. Umugore aramubwira ati rega, ati buriya gafuna tashyize naguhaye bwari uburozi bugukiza uburwayi wari ufite bubi, ntabwo bwari ubwo kwica umugabo wawe. Burya niwe wari urwaye, ntabwo ari umugabo wawe wari urwaye. Natwe rero uru rugendo Nyagasani dukorana nawe ni urugendo yifuza ko ari twebwe dukira mbere y'uko abo tuzanye bakira.
kugira ngo nidukira noneho nabo bazabonereho bakire. Si ukuvuga ko turi abapagani, si ukuvuga ko turi ariko turi abanyantege nke nk'abandi. Nyagasani akavuga ati nimba koraho n'abandi bizacamo. Reka noneho turebe uko izo ngabire zinyuranye. Ingabire zikunze kuvugwa ni 7, ariko si zo gusa, kuko Roho Mutagatifu agira nyinshi, gusa izindi zose zikomoka kuri izo ndwi. Zihabwa buri wese wakomejwe, zikamufasha gukura. Ndabaha kandi gace mu kanya. Reka noneho izo ngabire za Roho Mutagatifu tuzirebe uko zivugwa. Mu by'ukuri Imana mu rukundo rwayo yaduhaye Roho Mutagatifu, niyo kadikomeye burya. Nuko igihe yari wasangira nabo ngo abategeka kudatirimuka, ahubwo bakazahategerereza isezerano rya Data. Buri wese bavandimwe akunzwe na Yezu ku buryo bwe, ariko byuzuye. Turanyuranye, ariko buri wese arakunzwe pe ku buryo bwe. Buri wese akwiye kujya yiyibutsa uko yakundanye na Yezu. Uti harya twahuye dute? Ubu ushobora kuba ari wowe muri famiye yawe ushishikariye gusenga, cyangwa ufite abatante cyangwa abana cyangwa abavandimwe badakozwe iby'ubu ngubu twebwe turimo. Tubishimire Imana, ni Roho nyine akunda rero abahambaye n'abadahambaye. Turebe uburyo muri iyo kadaduha, muri abo bose baba abahambaye n'abadahambaye, tugabire izo ngabire nyine z'uwo Roho nyine. Izo ntumwa ze ngo zaravuga ziti, ubu se sibwo ugiye kugaragaza ingoma yawe? Mu yandi magambo, ubuse Pilato ntagiye kubona ko wazutse kugira ngo anamwarwe? Ubu se ba basirikare ntibikwiye ko babona ko uri muzima? Ubu se ntidukwiye kujya dutambuka noneho ingoma yawe ikigaragaza? Oya, arabahakanira. Izo ngabire rero ni izihe? Zikora muri twe zite? Iyo umuntu agusabye kumusabira ingabire, umusabira imeze ite? Ijyanye n'ubuhe bukene? Tugiye kureba izo ngabire zinyuranye. Ingabire zikunze kuvugwa ni 7. Si zo gusa, nk'uko nabibabwiye mbere, Roho Mutagatifu agira nyinshi cyane, gusa izindi zose zizikomokaho. Muzi kandi ko ingabire zinyuranye n'imigenzo myiza. Imigenzo myiza mbonezabupfura turayitoza. Ni kimwe n'imbuto za Roho Mutagatifu dusanga mu Bagalati umutwe wa 5 umurongo wa 22: gutuza, kugira impuhwe, kwitanga, kwihangana, kugira ubuntu, kwiziga n'ibindi. Turayihabwa tukayitoza iyo migenzo myiza, ejo tukagwa ubundi tukabyuka. Ni umurimo mu by'ukuri wa buri munsi duhozaho. Kera nshaka perimi, nsaba Nyagasani, nabanje gusenga kugira ngo Nyagasani amfashe mbone permis de conduire. Nongeze aho, ariko nkajya mbwira Yezu nterega uzanabyungukiramo, kuko nuramuka umpaye permis nzajya nguhera abantu lift, ngenda namurondorera abantu bakunze kubura imodoka uburyo nzajya agenda mbaha lift. Icyo gihe numvaga nshaka kujya ngira impuhwe, ariko mu by'ukuri nanamwereka uko nzajya ngira impuhwe. Ubu rero iyo ntwaye imodoka birumvikana ngenda nareba ku maso y'abantu bananiwe, kugira ngo ndebe nimba ntawe nahari ifuti. Ariko ntabwo ari kwiteka bihoraho, kuko hari n'abampagarika rimwe na rimwe mu mutima nkavuga nti ndihuta yewe, ubwo nagera mu rugo nkibuka yuko nabaye imbwa. Naho ingabire rero iyo migenzo myiza birumvikana, ariko ingabire zo turazihabwa, zitegurirwa n'iyo migenzo myiza yo mu Bukristo, ntibinyurana ahubwo biruzuzanya. Iyo migenzo ikorana rero n'ingabire zose, cyane cyane ziriya 7 zikuzuzanya. Ingabire y'igitinyiro cya Nyagasani, ingabire y'ubuhanga, za zindi duhabwa kandi dusaba mu gukomezwa. Buri ngabire uko arindwi muri yose ifite umurimo wayo. Umukristo w'umutangizi mu buzima bwe hari iyo aba akeneye kurusha izindi. Niyo mpamvu aba ari byiza kugira ngo umenye ikenewe mu bukene bwawe. Umutangizi akeneye igitinyiro cya Nyagasani. Burya isoza iyo turebye muri izi ngabire 7 ni y'ubuhanga.
ariko umutangizi wamusabira igitinyiro cya Nyagasani. Zimwe rero muri izo ngabire ndwi nk'uko ndi buzibagezeho ziganisha mu gusingiza Imana no mu gusenga. Iy'ubwenge, ubuhanga, zikadufasha kubona, kwitegereza, kumenya, kuzirikana no kuryoherwa n'Imana. Zidufasha rwose kubona iby'Imana nk'abana b'Imana. Naho ubumenyi, igihe ubonye umuntu ari mu kiliziya agatangira kwayura cyangwa kumera nk'urimo kuribwa n'intozi, aba akeneye ubusabaniramana cyangwa by'agahebuzo ubuhanga. Wa wundi mu ikoraniro ryo gusenga usohoka buri kanya, cyangwa igihe nk'iki agakurikira ajya no mu kikoni kugaragura imboga ze mu nkono, cyangwa se yaba ari mu masengesho buri kanya akaba ari kuri telefone, aba ataramenya agaciro ko yahaye karibu. Izindi rero ni izidufasha mu byo dukora nk'iy'ubujyanama, n'iy'imbaraga, n'iy'icyubahiro cya Nyagasani. Iy'ubujyanama n'iy'imbaraga zidufasha mu bintu bidukomereye igihe rwose turi mu mahina. Iy'ubusabane ku Mana cyangwa ibisanira-mana n'iy'icyubahiro cya Nyagasani zidufasha mu byo dukora. Ndabaha noneho buri ngabire imwe imwe mu kiganiro kigiye gukurikira. Reka noneho dusesengure neza kuri izo ngabire uko ari ndwi, ku buryo buri muntu yakumva n'icyo yasaba Imana. Duhere ku igitinyiro cya Nyagasani nababwiye ko ari nayo umuntu yaheraho, iyo bita crainte de Yahvé, crainte du Seigneur, ukubaha uhoraho. Niyo umutangizi nk'uko nabibabwiye, si iyo kugirira Imana ubwoba, umuriro w'iteka ko nzajya mu muriro cyangwa kuzahanwa, ahubwo niyo ni ingabire ituma mbona Imana nk'umubyeyi, nkumva nyubashye, nkumva ko insumbye kure, ari nziza, ari ntagatifu, bigatuma nyitinya by'icyubahiro. Bituma rero muri iyi ngabire bituma tubona ubuto bwacu, tugakubita ibipfukamiro hasi. Burya babandi ubona yinjiye mu kiliziya, niyo yaba yambaye costume cyangwa yashananishije agashyira ibipfukamiro hasi, iyo ngabire iba yaramucengeye, bigatuma twanga ikibi cyose, twanga n'icyaha cyose. Burya umuntu usanzwe yinjira mu kiliziya bikamworohera gupfukama, yewe no kujya kwicuza ntibikunze kumugora. Iyo rero niyo mu ntangiriro yo guhinduka, nubwo guhinduka ari ibya buri munsi. Abagize amahirwe yo kubona Rugamba Sipiriyani yarahindutse, wabonaga afitiye Imana icyubahiro cy'indengakamere, kugeza n'ubwo abo yaremye, ndavuga twebwe abana bakuru, abahanga n'abatari abahanga, wabonaga abubashye pe, n'umukozi wo mu gikoni ukabona aramwubashye pe. Kugira ngo mbereke, ngerageze kubaha igishushanyo ngereranyo cy'iyo ngabire y'igitinyiro cya Nyagasani. Ubundi bitewe n'ahantu mvuka, turi abantu bakundaga kubarura imodoka nziza, iziryoshye, izigezweho. Imodoka rero iwacu yabaga igezweho ni Benz. Umuntu rero uguhaye lifuti muri Benz ukicara neza ugahumeka witonze, kuko iyo modoka ni igitangaza. Ntabwo urabona udakwiye gupfa kuyanduza cyangwa gushyira akaboko mu idirishya. Hari ukuntu yubahiye ubwiza bwayo, uko yiteyemo imbere. Ubwo ariko ndavuga twebwe twabaga nta n'iciriritse dufite, uyisanga nko wenda yumva ari ibisanzwe. Ariko burya umuntu winjiye mu modoka nka Benz, yari asanzwe agendera mu kamyoneti wenda imujyana muri Nshiri cyangwa ahandi, birumvikana ko ari icyubahiro yiha. Urundi rugero mwigeze wenda mubona abageze mu Rwanda, umuhinzi wajya kumusuhuza turaho, aho kuguha ikiganza akaguha inkokora kugira ngo atakwanduza, arakubashye cyane. Cyangwa se umwenda mwiza, umuntu wambaye umwenda wererana de, wajya kumuramutsa ukanga kumukoraho cyane kuko ubona yera de. Cyangwa winjiye muri salo nziza ukabona nta kundi wabigira usibye gukuramo inkweto kubera ko usanze hari tapi.
Ibyo rero ni amashusho ngereranyo atwereka uwakiriye iyo ngabire impamvu yinjira mu kiliziya akabona ko ari ahatagatifu rwose, akagira ukuntu yicara, akagira ukuntu asenga. Idufasha rero kurwanya ibyifuzo bituba mu mutima bitanogera Imana, yirukana ibyishimo by'iyi si n'ibyubahiro by'isi n'ishimwe ry'abantu. Ifashwa n'umugenzo mwiza w'ubwenge n'uw'ukuri. Idufasha gusingiza Imana, ituma tuyiha icyubahiro ikwiye pe, ituma tubyinira n'Imana. Iyo ngabire ntiwava gukuka amase imvura ikubye ngo uhite ukora ku mwenda wawe wera, ahubwo uzawufatisha inkokora kuko ubona wawanduza. Wakiriye rero akemerera Imana niwe uzabona ko ageze ahantu hatagatifu rwose. Wa wundi witabira telefone mu kiliziya cyangwa uhoherereza za mesaje bagenzi be, ababuze iyo kandi nk'uko nababwiye, Nyagasani akugabira byinshi yabonye nuko ibike ubyakiriye. Ni ingabire rero ikomeye kuko niwo muryango w'ibindi byose. Reka turebe ingabire ya kabiri y'ubusabaniramana cyangwa ubusabane ku Mana. Iyi ngiyi yo itugira umuryango umwe n'abatagatifu, ituma twumva turi umwe, tugasangira ibya roho. Benshi burya birabananira gusangira ibya roho. Gusangira byeri biroroha, gusangira amakuru yo kuri YouTube biroroha, ariko gusangira ibya roho akaba igihe bitunaniye. Gusangira urumuri twahawe, gusangira uko twumvise ijambo ry'Imana. Iyi ni Kigali ahondi hari imvugo yadutse ngo uramenye ntibazakunyuzemo ijisho. Bityo bituma twishushanya, kugisha inama bikatugora, bityo tukaba dushobora kuzarinda dupfa n'icyaha cyacu kubera ko twihagazeho. Iyi ngabire idufasha kuyoboka Imana, idufasha iyo tutakiryohewe no gusenga. Ntimuzatangazwe nuko hari abo dusengana ibisingizo bikabanguka, abandi ugasanga reka da ni nkene, ntibiza, ntibikunda. Burya hari impamvu. Rugamba yakundaga kuvuga ngo le Seigneur est merveilleux. Ibi ngira ngo ni nabyo byamufashaga gusingiza, ariko no guhimba indirimbo zitugwa ku mutima. Murumva ko igihe tuvuga usuye nk'umuntu ugakererwa, wamugera hati le Seigneur est merveilleux, kuba noneho kugoboteye byari bikugose. Wasura undi wagahita akubwira ati rwose ati ubu ngubu nari ngiye no kubivamo pe, ati kuko burya si rwose ngiye sinkunda abantu bakererwa. Birumvikana ko abo bantu roho ntabwo ari umwe. Burya mu buzima hari ubwo umuntu yumva afoye, hari ubwo wumva ufoye, ibisingizo byijyana, ubundi ukumva byakamye. Icyo gihe niyo tuba dukeneye mu buzima bwacu kugira ngo idufashe nyine kwinjira muri ibyo bisingizo. Idufasha rero gushobokera Imana no kumvira abadutegeka. Musenyeri Archevêque kuri mu kiruhuko cy'izabukuru twigeze kumubwira ko Imana idatora abashoboye ahubwo ishoboza abitoye. We yongeraho ngo iyo bayishobokeye. Igirira rero cyane cyane akamaro abagiranye n'Imana amasezerano. Iduha kurebesha ijisho ry'Imana mu bigeragezo n'ububabare bwose duhura nabwo mu buzima. Ziruzuzanya rero. Iya mbere nababwiye ituma twubaha Imana, tubona ari nkuru, bituma tuyitegurira indabo ndetse tuyiterera ivi ndetse twanga ibyaha byacu. Iya kabiri yo rero ituma twegera Imana, tuyibonamo ububyeyi, tubona ari abavandimwe abo turi kumwe nabo, bituma dusangira byose cyane cyane ibya roho. Abasenga bafite ikibazo abasenga bafite ikibazo akenshi nibo uzasanga muri bo bibaza ibibazo ku Mana, cyangwa se agasenga ariko ukabona ntibimuje gukomeza kumva ko ari umututsi ukomeye cyangwa ko ari umuhutu, cyangwa akavuga ati abazungu cyangwa abirabura, kuko ubusabane ku Mana budusabanisha n'abantu bose, baba abazungu, baba abirabura, baba abanyafurika, bitewe nubwo twaba tunyuranye. Umuntu ukunda rero kwigunga ni yabakeneye. Itabara ba Gashuhe cyangwa abo twita ba Arupago.
kuko iyo dusomye mu byakozwe n'intumwa umutwe wa 4 umurongo wa 12 tubona aho handitse ngo imbaga y'abemera yari ifite umutima umwe n'amatwara amwe, kandi nta n'umwe wibwiraga ko icyo atunze cyose ari icye bwite, ahubwo byose byari rusange. Rugamba yigeze gutanga ubuhamya avuga ukuntu mu ntambara yo muri 90 muribuka ko hari abari mu Rwanda hari igihe hagiye haba abadeplace benshi, hari abavaga ibyumba cyangwa bavaga mu Ruhengeri, bo ngo bakiriye famiye y'abadeplace b'iyo ntambara bageragaho, yari famiye y'abantu 10. Watekereza ko Rugamba na Daforoza n'abana babo bari 12, kuko abana bari 10, ugatekereza ukuntu umuntu atinyuka gucumbikira abantu 10, namwe muri 10 nabangaye kandi byumba bitiyongereye, uhita ubona ko bafite iyo ngabire. Gusabanira Imana ukumva wasabanira n'ubabaye uwo ari we wese kugira ngo nawe aryoherwe n'ubuzima. Iyo ndebye ukuntu nkanjye bingora gucumbikira umugenzi na discernment bintwara, sanga iyo ngabire jye n'abantu b'iki gihe tuyikeneye. Ingabire y'ubumenyi rero nayo yamugirira akamaro uyu muntu uri gito, kubera ko yanyurwa agaha ibintu umwanya wabyo. Reka noneho turebe ingabire ya 3, ubumenyi, science cyangwa connaissance. Iyi ngiyi iduha kubona ibintu byose byaremwe mu rugero biduha kumenya Imana. Urugero, ibintu dutunze, ibyo dukoresha, imirimo dukora, amafaranga, izuba, amazi, ibiti. Ntabwo wahimba nk'iriya ndirimbo twigeze kumva ngo Mana shimagizwa, Mana shimagizwa Mana, ngo ibiyaga, amashyamba. Ntabwo ushobora guhimba indirimbo nk'iriya udafite iyo ngabire y'ubumenyi, cyangwa ubisome muri Bibiliya muri za Zaburi bikuryohere, nuko uba maze kugira ubumenyi busumbye bwa bundi dusanganywe. Iyi rero idufasha gusingiza Imana nk'abana bayo, ntiduhumwa amaso nabyo, ahubwo tubibona munsi y'ikiganza cy'Imana. Rugamba hari igihe mwashoboraga kuba muri kumwe akakubwira ati ariko urabona ibi bicuba kanyagawe, byamufashaga guhimba, ariko akaba yabonye n'ubwo bwiza bw'iyo misozi, n'ubwo bwiza bw'ibimuri imbere. Hari umuvandimwe twasenganaga muri communauté, ariko ubu yaritahiye, yigeze kuduha ubuhamya. Ni umuvandimwe witwaga Epimake, atubwira ukuntu hari igihe yumvise rwose akunze Imana, aravuga ati ariko watemberana nayo ra. Afata abaza ahantu hitwa kuri Amahafata, urugendo aramanuka agana kuri Texas. Rw'icyo gihe nta modoka nyinshi zabaga ziri mu muhanda. Hanyuma aza kuduhamya ukuntu yagiye yumva akayaga atemberana n'Imana, areba ibyo yaremye, banabiganiraho. Ibyo ntabwo umuntu usanzwe byapfa kumugeraho ngo yumve ko ari gutemberana n'Imana, yumve ko ari mugenzi we, kandi bongera gutemberana ibyo yaremye. Ni ubumenyi rero bw'indengakamere Roho Mutagatifu aduha, akabushyira mu bwenge bwacu. Icyaremwe cyose kikabona agaciro kacyo, buri cyose kibona umurongo wacyo ku muntu wakiriye iyo ngabire. Umuvandimwe wacu Mutagatifu Curé d'Ars cyangwa Yohani Maria Vianney yigeze kujya abona umuntu ukunda gushengerera, akicara rwose umwanya muremure imbere y'isakramento. Yari umupadiri wicisha bugufi, aramubwira ati ariko wowe ubwira iki Imana? Ubwo yashaka kumubwira ati ko ngewe iyo ndi imbere y'Imana mba njagaraye, cyangwa hari ibitekerezo byinshi binyuranamo, wowe ubwira iki Imana? Kandi ubwo yabazaga umurayiki w'umuturage. Undi aramusubiza ati ndamureba kandeba. Uwo muturage nta teolojiya yari yarize, ariko asubiza neza. Ngubwo ubumenyi butagombera amashuri ahambaye. Iyi ngabire idufasha rero gutangarira ibyiza by'Imana. Idufasha ntabwo ari ibyiza by'Imana gusa idufasha gutangara, idufasha no kwifuza ijuru, ukumva ukumbuye ijuru kandi utararigezemo. Idufasha gutwaza no kuba abagabo mu bitugwirira byo ku isi. Itwangisha cyane cyane icyaha gikomeye, imurikira umutimanama wacu no gutandukanya ikibi n'icyiza. Ni nabwo bumenyi bw'abatagatifu dukunze kubwirwa. Ubumenyi bw'abantu butera kwikuza ubusanzwe. Iyo umuntu ari umuhanga yarize ibishuri, reka sinakubwira,
umupadiri ufite diplome nyinshi cyane muri teolojiya na filozofiya no mu bindi byo za psychologie za anthropologie n'ibindi, iyo atambutse ubona ko yasomye. Wizasanzwe yamureba turiya yarize, ariko ubumenyi bw'Imana hakwicisha bugufi. Iyi ngabire rero idufasha kurizwa n'ibyaha bikorerwa Imana, iduha gusabira abanyabyaha, kuko burya hari igihe iteka umuntu ahora asenga ukumva arisabira, arasabira abana, barasabira ubwoko bwe. Reka da, iyi ngiyi ituma ufite iyi ngabire abona inkuru y'agahomamunwa akajya ku mavi. Nigeze kugira amahirwe yo kugira iyi ngabire. Hari ukuntu iwacu hakundaga kuba ibinyamakuru bikomeye cyane bizi kuvuga byacitse, abantu bagacicikana babigura, baparika imodoka muri rompe babigura. Noneho rimwe baza kuvugamo inkuru y'umuntu w'umudamu w'umuyobozi wari wafashwe asambana ngo arwana n'umugabo, barabikwiza barabivuga. Ndagenda ngeze imbere ya Yezu, numva Yezu arambwiye ati, ariko wigeze utekereza abana buriya mubyeyi wavuzwe ko yasambanye? Wigeze utekereza ababyeyi be se, cyangwa ba sebukwe na nyirabukwe uburyo bumvise ari agahomamunwa? Wigeze utekereza abo biganye? Wigeze utekereza inshuti ze? Umuntu ujya gushengerera akabona ari umugati gusa, nawe wamusabira kugira iyi ngabire kugira ngo anaganire n'Imana, imwereke ubumenyi bukwiye mu byo yiriwe abona, mu makuru yumvise, yaba yo kuri YouTube, yaba mu binyamakuru bindi, akamfasha gusenga, akamfasha gusabira, nkagera kure. Nabona umuntu nkatekereza abamubyaye, nkatekereza ababyaye, nkatekereza bene wabo, nkatekereza abamukunda. Iyi ngabire rero ni ubumenyi buhambaye butari bwa bundi dukura mu ishuri. Mu kanya ndabohereza ingabire ya 4. Ingabire ya 4, ubwo rega turacyari muri za zindi zo muri iza y'umutwe wa 11, ni imbaraga cyangwa y'ubudacogora, force cyangwa vaillance. Idufasha gukora icyiza twabonye kandi twamenye. Idufasha gutegeka kamere yacu, maze kamere ntidutegeke. Hari abantu rwose burya bategekwa na kamere, ngo nikomeze ariko umeze nabi, ngo nge niko ndakara ariko urakara nabi. Idufasha gutinyuka ariko tutikujije, gutsinda ubwoba, kudashidikanya, kutagira isoni zo gukora icyiza. Iturinda umwete muke mu by'Imana, nko gutinya gusenga mu ruhame, mu rugo, mbere yo kurya, cyangwa imbere y'abo twiganye, cyangwa y'abo dukorana, cyangwa y'abo twabanye bari batuzi imbere y'uko duhinduka. Iyi niyo tuba dukeneye kugira ngo dushire amanga, dusenge nta soni. Iyo dufite ubugwari niyo tuba dukeneye, tukabaduka, tukitanga wese. Twibwiriza gukora icyiza iyo dufite iyi ngabire. Ntawe ugombye kutubwira ngo bakristo bavandimwe rwose nihagira abakora iki. Idukomeza kuri roho, ukemera kuba igitambo uhongerera ibyaha by'abantu, ukaba warara upfukamye umusonga w'urugo rwa mugenzi wawe wumvishe ko rugiye gusenyuka, ukakubuza gusinzira, ukahita upfukama. Niyo we yaba adapfukamye ari mu marira gusa, ukamusabira, ukigomwa, kubera uriya nta n'icyo mupfana, kuko wumvise ko bwa bumenyi bwaguhaye kuriya muntu ugiye gusenya urugo, abana bagiye guhura n'akaga, bagiye gukomereka, ibintu bigiye kuba ibindi, buri wese azajya agenda yubitse umutwe. Imbaraga zikaza ugapfukama, ntawe ubikubwirije, ari roho wonyine ubikwibwiriye. Kandi ntucogore, nimba waratangiye noveni umuzirikana, ntugamburuzwe. Wanahongerera ukumva byoroshye. Bavuga ibyaha byabo mu bundi bwoko, nduzi ko mu Rwanda kenshi harimo privatisation, ukumva biragushavuje. Babwira ibi nibukatse uburyo umuyobozi wacu muri groupe de prière yacu
iyo yitwaga Cœur Adorable, mbere ya 94 yayoborwaga n'umuntu wari warabaye deplace muri 59 bajyanwe Bugesera, ariko noneho mu ikoraniro ryacu akatubwira ati ni mujye tugende tujye kwita ku bantu bari muri Nyacyonga barababaye, tukagenda tutagiriye ko hari icyo dupfana, ahubwo ari uko Imana itweretse ko bababaye muri iki gihe. Iyo ni ingabire rero ubwayo yisobanura yo gukomera nyine. Abarundi bavuga ngo ni inkomezi. Nk'ubu ibyingibi ndimo kubabwira sinshidikanya ko muri mwe hari abari butangire kubigerageza kubishyira mu bikorwa, hari n'abari buparike, yewe ubu hari n'abagiye babonye wenda connection ibuze. Ingabire rero y'ubudacogora cyangwa iy'imbaraga nyine nababwiye ko mu Kirundi yitwa inkomezi, n'iyimbaraga nyine nk'uko mu byumva n'izabidufashamo. Watangira gusenga ugahura n'ibiguca intege ariko ugatwaza ugakomeza. Iyo ngabire rero niyo dukwiye gusabira ba bandi tubona baza bahinduka nk'igicu ejo bakaza ubundi ntibaze. Mu kanya turareba ingabire ya 5. Ingabire ya 5 muri za ngabire ndwi ni y'ubujyanama no gushishoza, conseil. Ijyana n'umugenzo mwiza wo kwiramira, idufasha kumva vuba kandi neza ikintu gikwiye mu gihe gikwiye ku buryo buboneye, nk'aho tubwirijwe n'Imana ubwayo. Idufasha kumva vuba, bisubiremo, kandi neza ikintu gikwiye, ntabwo twumvirana, ku buryo buboneye nk'aho tubwirijwe n'Imana. Iduha korohera wa mushyitsi muhire udutuyemo. Idufasha kumenya ijambo nyaryo kandi ngombwa ryo kuvuga igihe rikenewe n'ingingo nyazo mu bihe biruhije. Muri 94 hari umuvandimwe ndetse dusangiye ikoraniro muri iri ngiri, ambabarire ngiye kubaha ubuhamya ntarabimu ariko simvuga n'izina rye. Muri jenoside yaraje rwose igihe abanyarwanda ku itariki ya 4 z'ukwa 7 bahungaga benshi, noneho arambwira ati Albert, ndashaka guhunga ariko niyemeje guhunga ari uko mbanje kumenya nimba nawe uhunga kuko nzi ko usenga kugira ngo tujyane. Nuko mu gihe nkibaza ahita ambwira bwangu ati ariko turamenye ntubyange kuko nabanje ndamubaza urahunga se ujya hehe? Simbiza ati ariko na Bikira Mariya na Yosefu barahunze, attention. Hanyuma mbwiye ibyo numva mbwiye ijambo koko rifatika, ariko marakanya nsenga mu mutima numva Roho Mutagatifu ampaye ijambo rikwiye ati none se ko bo bahunze Yosefu na Mariya hari marayika wabwiye mu nzozi ngo nibahunge, harya wowe cyangwa njyewe hari marayika wabitubwiye? Ahita ambwira ati yewe ati naho nyigiye. Nyagasani aduha kugumaho ashaka ko tuba, kuko twari duteze amatwi dutegereje ko abitubwira kandi ari byo dukeneye. Yaza kubishaka yari kubitubwira. Birumvikana ko iyo nza kuba hasanzwe nsoma ijambo ry'Imana nari guhita ngendera kuryo uwo muvandimwe yarambwiye. Gusa ijambo ry'Imana biduha kubona ibigeragezo binyuranye, biduha kubona uburyo twakwitwara mu bigeragezo binyuranye n'inama Imana yaduha mu gihe gikwiye, nk'uko yagiye inama umuryango wayo Israeli mu bigoye. Ntabwo rero ubujyanama tubukomora kuri twe ubwacu, ahubwo tubuhabwa n'Imana ubwayo. Kwibaza mubwire iki uyu muvandimwe ungishije inama? Uyu muvandimwe ushaka gukuramo inda mugiriye inama, uyu muvandimwe ushaka gusenya mugiriye inama, ariko se Nyagasani wo bivugaho iki? Hari abantu rero babangukirwa no guhita ngo bivemo bivemo, niko nta soni. Ariko ntibibuke ko Yezu twemeye ari Yezu wo ku musaraba, kandi nyuma y'umusaraba y'uwa 5 mutagatifu haba izuka. Iduha urumuri mu bikorwa bisanzwe n'ibidasanzwe, igirira akamaro abayobozi cyangwa abakuriye abandi. Niyo tubasabira ni nayo bisabira. Igihe rero umuyobozi w'ikoraniro ryanyu mubona yacanganyikiwe, nimujye mumusabira iyo ngabire. Iturinda guhubuka ariko ikanaturinda no gutinya. Ihuza imigenzo myiza inyuranye, ariyo imbaraga no gutuza. Idusaba mu bwitonzi kuvugisha ukuri ariko no kwiziga.
ituma tumenya ingorane duhura nazo mu nzira y'ubutagatifu, yuzura izihirwe Yezu avuga. Abagira impuhwe ari nabo bajyanama, ituma uhuza ibikomeye n'urumuri rw'Imana. Ntabwo ari babandi ngo bitese ngo nta kigenda abantu, kandi arimo aragenda, nta kigenda kandi urimo kugenda utanacumbagira. Ufite iyi ngabire rero yakubwira ahubwo ko Nyagasani arimo kwihesha ikuzo cyangwa ari bwihesha ikuzo. Bajya batubwira inkuru ya Rugamba Sipiriyani. Hari igihe yari ari kumwe n'abavandimwe dusengana muri kominote, noneho bamuha urupapuro rwavuga ko menya hari ibintu bye bagomba guteza cyamunara, hari ideni yari amazemo igihe ataraririha, bamubwira nyine ko iminsi ari mikeya bakaza kugira. Ahita abwira uwo mugenzi wacu na n'ubu aracyariho ati nimugoroba uze kumpamagara ndakubwira uko Yezu ari bube yihesheje ikuzo. Kandi koko baje gusanga muri icyo gihe bo bahise bajya mu isengesho na Dafroze umugore we. Hanyuma nyuma ya saa sita ikigo cyitwaga Stili cyatwaraga imizigo kimuhamagara kimubwira ko hari fagitire bafite batamurishye, bamusaba kujya kuyifata. Ikibazo barakirangije cya banki. Nguko uko umuntu uri mu Mana ufite iyo ngabire yo kugisha inama no kumva ko Imana hari ikiri bukore, kuko ari umubyeyi. Ubwo byahereye hejuru, azi ko ari umubyeyi kandi asabanye nayo n'abantu, kandi rwose afite ubumenyi bw'igikwiye kandi ntacogora. Ubwo se uragira ngo asigarane iki kindi? Iyo niyo ngabire tuba dukeneye y'ubujyanama. Ingabire ya gatandatu rero ariyo ibanziriza iya nyuma ni iy'ubwenge cyangwa ubushishozi, intelligence cyangwa discernement. Itwinjiza mu byo Yezu Kristo yaduhishuriye, idufasha kumva ibyanditswe bitagatifu. Ni ubumenyi rwose bucengera ijambo ry'Imana. Nabaho urugero, muribuka intumwa z'Emawusi zigenda zivuga ziti n'ukuntu twari twarakurikiye umuntu, none dore uko byamugendekeye, ngo mu kanya gata agendera ku byanditswe bitagatifu, mu gahe gato arabibasobanurira mu rugendo rugufi rwose. Hanyuma aho bamumenyeye baravuga ngo mbega ukuntu twari dufite ibineza neza turi kumwe nawe. Yabasobanuriye ntimwari muzi ko handitswe ngo, noneho ibintu uzi ko byari byo di. Ubu hari abanyarwanda benshi bashobora kuba bajya mu bigeragezo n'ingorane, ntibibuke ko Bikira Mariya ikibeho yatubwiye ko hari ingorane tuzahura nazo, ko n'isi hari ingorane izahura nazo. Ubu isi yose ipfutse umunwa, ariko Bikira Mariya ntacyo atari yaravuze. Ibigeragezo Kiliziya irimo kunyuramo, ugiye kwa Bikira Mariya ikibeho urabibona. Ahubwo noneho ubwenge ni ubwo kubasha kwibuka no kubyinjiramo no kubisobanura uko bikwiye. Iyo ni ingabire idufasha kumva amayobera, ibyo twita amayobera. Hari umuntu cyane cyane abapadiri bakubwira ukwigira umuntu kwa jambo, cyangwa Bikira Mariya utarasamenywe icyaha ukumva urabyumvise, cyane cyane iyo utazanye umutima wo gushaka kujya impaka iby'Imana uko Kiliziya Gatolika ibyemera, ukumva urabyumvise. Iyo niyo ngabire rero wasabira padiri igihe ubona agiye kubigisha ijambo ry'Imana. Yagiye ihabwa abantu rero banogeye Imana, baba bagomba no gusobanurira ijambo ry'Imana abapadiri bagenzi bacu, bakaba n'abahagarariye inzego za Kiliziya. Bene Zebedeyi bo bumvise ko Yezu agiye kwiyendera, bahita bamusaba kujya iburyo abandi ibumoso. Bari bakeneye roho w'ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyo yari amaze kubabwira, kuko bari barangaye. Umuntu akabaho asenga ubona adateganya ko hari igihe hazagera akava kuri iyi si, cyangwa hazasaza abana bato akaba aribo bakura bagafata umwanya we ntabategure hakiri kare. Tuyikeneye rero igihe tuzirikana ijambo ry'Imana, dusoma ibyanditswe bitagatifu cyangwa twigisha ijambo ry'Imana. Icyo gihe ntidusoma ijambo ry'Imana nk'imvaho cyangwa ikindi kinyamakuru, ibyo bita lectio divina. Kuriya gusenga twifashishije ijambo ry'Imana niyo ngabire tuba dukeneye. Reka ariko tugire ibibazo twibaza, ese ingabire y'ubumenyi n'iy'ubwenge zitandukaniye? Dusubiye hejuru,
ubumenyi butuma tubona ibyaremwe byose uko biri, nk'amafaranga ntadutware ngo twibagirwe Imana, indabo zirashimisha tutariko Imana igomba kuba ari nziza kuzirusha, tumenya ibintu mu murongo wabyo. Hari nk'abantu batazi ubu rwose ko hari ukwezi kujya kwaka ku ijuru, ntibabone ko hari izuba ribamurikira, ugatangazwa n'uburyo umwe ari muremure cyangwa undi ari mugufi, undi aririmba undi agakoma amashyi, umwe ari inzobe undi akaba igikara, ugashimishwa n'ipusi, inka, amatwi, inzu, uwabajije umusaraba tubona muri kiliziya, iyogezabutumwa, ukanyurwa nk'uko Imana yanyuzwe imaze kurema ibyo yaremye, ukumva ko Imana ari iya mbere, ugapfusha wapfusha ukababara, ariko ukumva ko umusangiye n'Imana yamwigombye ikaba imujyanye. Waba wicaye mu modoka yawe ugatangazwa n'uko Imana ariyo yayiguhaye. Hari umwana ngo mu ishuri baherutse kubigisha ngo barababwira ngo ibintu byose twabihawe n'Imana. Uwo mwana rero yari mutoya cyane, umenya yarigaga mu kiburamwaka, yari afite papa utarajyaga asenga, umenya na mama nawe byari gake cyane. Noneho ageze mu rugo abwira papa we ati papa, ati batubwiye ko ibintu byose twabihawe n'Imana. Undi ati nibyo mwana wa. Ariko ati buriya ngo burere n'iya modoka ni Imana yayiguhaye. Undi ati nibyo mwana wa, ni Imana yayimpaye. Undi ati buriya n'iriya nzu se ni Imana yayiguhaye. Undi ati mwana wa, n'iriya nzu ni Imana yayimpaye. Tunoze papa ko mbona utajya usenga ntizayikwaka. Ubuhanga bw'umwana nk'uwo, ibyo bintu byose ufite ni icyo udakesha Imana: diplome, ubwenegihugu, amafaranga, umugore, umugabo, umwana, inshuti, nta na kimwe utahawe n'Imana. Ubwo ni ubumenyi. Naho ubwenge bwo, kuko urumva iyo tuvuze ubwenge, ubumenyi, ubuhanga, hari uwabyitiranya ariko ntabwo ari bimwe. Ubwenge bwo bucengera ijambo ry'Imana. Hari abasoma ijambo ry'Imana bakumva ntacyo bivuze, biruko nyine. Ufite ingabire y'ubwenge araricengera. Waba wicaye muri eglise ukumva ukeneye gusoma ijambo ry'Imana kandi ukarizirikana. Umuntu tuvuga utegura misa akeneye ingabire itari y'ubwenge. Utegura indabo ugira ate oya, ntabwo iyo urwaye uvuga ngo ni mumpe ibinini mubonye ibyo ari byo byose. Yari malariya uravuga uti ni mumpe ibya malariya ntibaguhe iby'igifu. Tugomba rero gusaba roho ariko tuzi n'icyo dusaba. Mu kanya turasozereza ku ngabire y'ubuhanga. Kristo Yesu akuzwe. Reka dusozereze rero ku ngabire y'ubuhanga cyangwa sagesse. Ni ingabire y'urukundo. Iyo watinye ugasabana, ukagira ubumenyi, ukagira inyota yo kumenya aho iyamamazabutumwa rigeze, ugasabanira Imana, ntucogore, ndetse ubwenge bwawe bugafunguka ku byanditswe bitagatifu, uba ukeneye noneho y'ubuhanga, ariyo twakwita iy'urukundo, ari nayo isumbya izindi. Muzi neza ko hari imigenzo myiza mbonezamana itatu. Iyo migenzo hari ukwemera, ukwizera, urukundo. Pawulo mutagatifu ati byose bizashira, hasigara urukundo. Wa mugani wa Sebanani ngo hirariya we, byose bizashira ariko hasigare urukundo, hirariya we. Ingabire rero y'ubuhanga ni ubumenyi bwuje urukundo by'Imana. Harimo ibice bibiri. Icya mbere, urumuri rwinshi rwo mu mutima ruguha roho kumurikirwa ibirenze ibyo yabonesha amaso ye. Kumenya guhuza ibyo wumva mu mutima mu ijambo rimwe ni ingabire y'umuntu wegera Imana cyane, cyangwa ushaka kwegera Imana cyane. Iduha gukunda Imana ndetse no mu bihe bikomeye. Ni nayo iyo ngabire Yohani mutagatifu twavuga ko yamurangaga, n'ahandi bikomeye akamunambaho. Ni nayo Pawulo mutagatifu tubona imuharanya.
Yohani muri make bati tubwire, ati Imana ni urukundo, bati tubwire ibyo wabonye bituma wabwira abandi rwose bakagira, ati nimusogongere maze mwumve ngo araryoha. Imana ni urukundo, bigasigara biri mu ijambo rimwe, urukundo. Si urukundo rwa bene wacu, si urukundo rwabo bangiriye neza, si urukundo rw'uko Imana yangwishe. Nurumva no mu bisingizo byacu iyo dukurikiye, hari usingiza kubera ko Imana ari Imana yaremye, hari n'usingiza kubera ko ngo yamuhaye akazi cyangwa yagize. Ntabwo ari kimwe, hari ibirenze hahandi ugezaho ukavuga ngo Imana nitanampa igisubizo ku byo nyibaza ntibimbuza kugumya kuyikunda. Urukundo rero turwumva mu bumenyi buhanitse. Abafite iyo ngabire ituma ukwemera kwacu kudahungabana, igatuma tudashidikanya, ukwizera kwacu ntikugabanuke na gato. Iyi ngabire iduha kubaho imigenzo myiza ku rukundo rwo hejuru: ukwiziga, ubutabera, ubugwaneza, ubumanzi, ubudacogora, imbaraga, ukwihangana, ubwiyumanganye, ukubabarira, ukagira impuhwe. Ibyo byose tubibaho mu rwego ruhanitse rwo hejuru. Nayo iduha urumuri, ituma turyoherwa n'ibyishimo bituruka ku musaraba. Ndavuga iyo ngabire yirukana ugushidikanya, ukwiheba, ukwibeshya ngo ntabwo Nyagasani yabyemera. Uri mu byaha, uri mu mafuti, ngo Nyagasani ntazabyemera. Urimo uranegura bagenzi bawe uko bukeye uko bwije, hanyuma uti nimunsabire kandi Nyagasani ntiyabyemera ko banyirukana ku kazi. Bazakwirukana kuko nyine ntabwo urukundo rukuranga. Ikora n'ibindi rero byinshi cyane. Imana ni urukundo. Ubuhanga bushobora gusumba ibindi byose. Ubuhanga bushobora gusumba ibindi byose ni urukundo. Nibwo buhanga busumbye ibindi byose. Twakwitoza duterera izi ngabire. Iyo umuntu ahanze amaso Imana akamenya ko imukunda, agera kuri byinshi. Umukobwa wakunze by'ukuri, ifoto yigira agaciro nyako. Iyo wamukunze cyangwa umuhungu wakunze by'ukuri, ifoto yibonye wumva hari ikivuga. Uwitoje rero gukunda Imana abigeraho. Urwo rurabo rwo mu kiliziya, uwo mugenzi wawe, uko kwezi, itoze kubibona buhoro buhoro uko Imana ibibona. Jya mu isoko, nuramuka ugiye jya ku isoko y'urukundo ari we Nyagasani akwereke buri kintu cyose n'agaciro kayo. Igihe usohotse uhuriye n'abantu benshi mu ruhame, itoze kugenda ureba buri wese kandi usaba Nyagasani kunyurwa nawe no kubona icyiza cye. Iyo twabaga turi kumwe n'urugamba wabona agatangajwe, ukabona nk'umuntu afite wenda na defi igaragara, akakubwira atari kuri ya muntu rwose, akakubwira icyo afite cyiza, akanagikomeraho kurusha uko yakomera ku kiba afite. Ntibimubuza gusabira ikibi yabonye, ariko si icyo akwiye kwamamaza. Wowe rero nyuma y'izi ngabire ukeneye iyihe? Uti zose, ariko se iyo ukeneye kurusha iyindi ni iyihe? Kuko uriyizi, hari n'abakubwira bagenzi bawe uko bakubona. Ushobora rero kubyumva ukabibwirwa, abandi bakajya bakubwira bati rwose ibi n'ibi, ariko ntibibe ibyawe. Ukaba umaze no kumva inyigisho nyinshi cyane ku ngabire, ariko ntizibe izawe. Izayi rero ahantu hakomereye muri rya jambo twahawe, akomeza kuvuga ibyashibutse kuri icyo gishyitsi, uko bituma tubana. Umuntu wabaye w'izo ngabire uko nabivuze, nibyo bakubwira ngo umugoma azamukubitisha inkoni y'ijambo rye, umwuka wo mu munwa we awicisha umugiranabi, azakindikirisha ubutabera nk'umukandara, akenyeza ubudahemuka nk'umweko. Uriya uri muri ziriya ngabire abasha gutegereza kugeza ubwo Nyagasani icyo yagennye kizaba. Muri iryo jambo twahawe rya Izayi baravuga ngo ikirura kizabana n'umwana w'intama. Igihe wemereye izo ngabire ko zikuyobora, ushobora kuzaba ufite umugabo cyangwa umugore w'ikirura cyangwa umubyeyi w'ikirura, ariko Nyagasani aguhe kubana nawe.
ngo ingwe iryame iruhande rw'umwana w'ihene, inyana n'icyana cy'intare bizagaburirwa hamwe, biragirwe n'akana k'agahungu. Aya ni amarenga y'ibyo uwemeye kuyoborwa, wemeye ko izo ngabire zimusendera. Ari nayo mpamvu abakarisimatike bakora urugendo rw'isenderezwa, ugezaho ushakisha n'umwanzi uwo waba wanga ukamubura, abakwanga ukabona ni nabo uhaye umwanya munini ubasabira ngo Imana ibagoboke. Ngo inka n'igicokoma bizarisha mu rwuri rumwe, ibyana byabyo bibane mu kiraro kimwe, intare irisha ubwatsi nk'ikimasa. Uwakiriye izi ngabire ntawe umunanira kubana nawe. Hari umuntu abantu bose muba mubana muri gurupe cyangwa ahandi hanyuranye cyangwa ku kazi, bose bakamuhunga, ariko kuko ufite izo ngabire bizagufasha kubana nawe. Ngo umwana ukiri ku ibere azakinira ku kiryamo cy'inshira, igitambambuga cyinjiza ikiganza mu mwobo w'impiri. Bakristo bavandimwe, ayo marenga ntabwo ari igihe heza azaba yagarutse gusa, n'ubu birashoboka. Igihe twakiriye izo ngabire birashoboka ko dushobora rwose kubana n'abantu bagica, abantu bananiranye, kandi bakazagezaho bakanahinduka, kuko twemeye ko Nyagasani atwuzura. Ibyo rero bidufasha kubyifuza, kwicisha bugufi, kwakira ubushishozi bw'abavandimwe kuri twe, kwirekurira Roho Mutagatifu, kugira ubuntu n'urukundo. Aho niho honyine hazadufasha na za ngabire zindi tugira mu ikoraniro kugira ngo zize zidusendereho. Ntabwo uzagira ingabire yo kujya gusura abarwayi batari na bene wabo utabanje kuzura izo ngabire. Nujya kwa muganga, niyo mpamvu abantu bajya kwa muganga bakubwira ngo ninde se warwaye, uti nari ngiye gusura abarwayi. Ejo bundi hari umuvandimwe mperutse guhura nawe, ndamubaza nti se ko ndeba ufite igikapu giye atungiye gusura abanyururu Imageragere, nti se hari umuntu wawufunze? Atoya, buri wa gatanu njyana ibintu, nagera kuri gereza nkabwira abasosiyali ngo nibanshakire umuntu utagira umusura. Ntabwo wagira iyo ngabire uhora usabira abawe gusa, nta nari mutekereza ko hari abababaye, ko hari abari kure yawe bafite ibibazo. Gereza ziba mu bihugu byose, ibitaro biba mu bihugu byose. Uwakiriye izi ngabire niyo wenyine uzabasha kurenza amaso ibyo abantu bo bareba, ntibagire aho barenza na hatowe. Bavandimwe rero, nabatwariye igihe kinini. Nyagasani yashatse ko izi nyigisho zibageraho muri ubu buryo, ahasigaye tubisabirane. Mubinsabire nanjye mbibasabire, Nyagasani adushoboze kuba Emmanuel, kuba Imana mu bantu. Ibyo rero bizatuma izo nababwiye ko ari igishyitsi gishibukaho izindi nyinshi cyane tubona mu ibaruwa yandikiwe Abanyakorinti, tuvuga umutwe wa 12 umurongo wa 4, iza tubwira Saint Paul, nta magambo yuje ubushishozi cyangwa parole de sagesse mu gifaransa, kuvugana ubumenyi, parole de science, ukwemera guhebuje, ibyo byose, gukiza abarwayi, ububasha bwo gukora ibitangaza, guhanura, kurobanura ibiturutse ku Mana n'ibiyitambamiye, kuvuga mu ndimi. Ibyo byose cyangwa se kuzisobanura tubisanga byo muri 14 umurongo wa 2 ibaruwa ya mbere y'Abanyakorinti. Hanyuma Mutagatifu Paulo byose akaza kubibumbira ngo nta rukundo byose byaba ari guta umwanya. Ibyo rero bizatubyarira n'izindi ngabire. Hari abantu bagira ingabire yo gutabarana, don d'assistance, kuyobora. Burya hari abantu barwanira ubuyobozi mu makoraniro, ariko burya ni ingabire duhabwa n'Imana, na ziriya zose zo hejuru. Paul ati nimuziharanire, tuziharanire. Nkaba rero mbasaba ngo muri ibi bihe muzasome ibaruwa yandikiwe Abanyakorinti n'umutwe wa 14 umurongo wa 12, n'ibaruwa yandikiwe Abanyakorinti n'umutwe wa 14 umurongo wa 24. Hanyuma Nyagasani adufashe gukomera mu bye. Ugira ati nimwite ku byanjye nanjye nzita ku byanyu, kandi ibyanyu bikomeye kurusha byaranabananiye. Kristo Yesu akuzwe. Imana ibaho umugisha. Yashatse ko mbagezaho inyigisho muri ubu buryo. Nahabwe ikuzo ubu n'iteka ryose. Amen.